Hello nshuti zanjye, mumeze gute? Nizere ko mumeze neza, murakaza neza kuri ino YouTube channel yacu. Uri umunyamahirwe ngo niba utungukiye kuri ino YouTube channel yacu, uri uw'agaciro. Welcome. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ibyapa, ibyapa twakoze videwo yabyo tubivugaho, wajya muri videwo zabanjirije iyi ngiyi ukaba wabireba. Wagira ikibazo, hari aderese natanze muri videwo ziri hasi, wampamagara nkagufasha. Yeah, uri uw'agaciro wowe utungukiye kuri ino YouTube channel yacu. Ibuka gukanda subscribe maze ukore ku nzogera, tujye tubana umunsi ku wundi, ubashe kwigana n'abandi. Ikaze. Wowe mushyashya, welcome. Yeah, mwebwe mwakanze subscribe muri ab'agaciro, aho ngeze ni mwebwe mbikesha. Yeah, twikomereze n'iki kibazo cyacu cya 325, aho bari kutubaza ati: "Umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze mu isangano ry'umuhanda igenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka agasanga itaka adakora, yakora iki?" Yeah, asanzwe amatara yaka agasanga ataka, yakora iki? Aha ngaha guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. B. Gutwara neza nta gutinda mu isangano. C. Guhagarara mu isangano no guha inzira abayobozi b'ibinyabiziga baturuka iburyo bwe. D. Gucana amatara yose ndangacyerekezo agakomeza. Yeah, iki kibazo bakunze kukibazaho cyane. Wowe urabona igisubizo ari ikihe? Igisubizo hano tudatinze ni A, aho ari uguca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. Reka dukomeze na 326. Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahuye n'ishyo ry'amatungo mu nzira nyabagendwa? A. Batubwiye ati: kuvuza ihoni kugira ngo ayo matungo atambuke. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambukana ubwitonzi. C. Kwatsa amatara maremare n'amagufi no gutambuka vuba bishoboka. D. Kuvuza ihoni no gutambukana ubwitonzi. Wowe urabona igisubizo hano ni ikihe? Igisubizo hano ni B, aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambukana ubwitonzi. Dukomeze n'iki kibazo cyacu cya 327, aho bari kutubaza ati: "Umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze ku kazamuka gashinze cyane?" A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko, akaguma ku ruhande rw'iburyo yirinda ibyago. B. Gukandagira ikirenge cya embrayage no kuvuza ihoni ryo kumenyesha. C. Kuguma umuvuduko n'icyerekezo. Kugumana umuvuduko n'icyerekezo wari ufite mu muhanda. D. Guhagarara ku mpera z'uwo musozi. Igisubizo cyacu hano ni ikihe? Gihitemo. Igisubizo cyacu tudatinze ni A, aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko akaguma ku ruhande rw'iburyo ku buryo yirinda ibyago. Reka dusoreze kuri kino cya 328. Ese waba warakanze subscribe? Reba ko wakanze subscribe maze ujye ubonera videwo zacu ku gihe. Umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki ahuye n'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo gicanye amatara y'umuhondo aburira? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambukana ubwitonzi. B. Hano batubwiye ati ikinyabiziga cy'ubutabazi. C. Yagize ibyago. D. Umuvuduko urenze. Rero ahangaha urabona igisubizo wowe ari ikihe? Gusa hano igisubizo cyacu ni A, aho umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko no gutambuka mbere no gutambukana ubwitonzi. Ndabashimiye mwebwe twarebanye ino videwo ikaba igeze kuri uno munota, muraba agaciro. Ibuka gusharinga ino videwo ku muntu ugiye kujya mu kizamini, maze nawe abone uruhushya rw'agateganyo mu gihe gito. Ndabakunda, mukomeze kugira ibihe byiza. Bye bye.